Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Uburyo TV. Uyu munsi tugarutse muri ya business ya Chapai Network ngo tubereke step ikurikiraho muri Pay Network. Nkuko mubibona turabikorera kuri telefone zacu, ntabwo bidusaba kuba dufite mashini za laptop. Uraza muri application ya Pay Network, ufungure, utegereze ifunguke. Listi yo kureba iragusaba gukurikira kuko turi bubivugaho twihuta. Kandi twibuke ko muri Pay Network ibintu byose tugomba kubikorera ku myirondoro yacu ya nyayo. Tugomba gufunguriza ku mazina yacu ahuye n'ari ku irangamuntu. Niba warakoze legista muri Pay Network ugakorera ku mazina atari ari ku irangamuntu, icyo usabwa ugomba kubihindura hakikare, kuko Pay Network ibintu byose bisaba ngo bibe bihuje amazina. Hari aho tuzakenera irangamuntu, nujya kubihuza n'ibiri ku irangamuntu warakoresheje andi mazina, urumva ntabwo bizashoboka. Iyi step tugiye kureba ni uburyo ushobora kuverifiya account yawe muri Pay Network. Kimwe n'abandi bamayina bose cyangwa se abapionazi bose bamayininga Pay Network bategereje KYC ariko batarakora account verification, ibi birabareba. Ntabwo ushobora gukora KYC utarakora verification ya account. Muri iyi step hari aho turaza kubona bagusaba kuverifyinga Facebook. Iyi Facebook biragusaba nanone kuba warayifunguje mu mazina yawe ari ku irangamuntu, amazina ya nyayo, mbese amazina ari ku irangamuntu nk'uko bimeze, nicyo urabusabwa kugira ngo bikunde. Murabibona rero ko twageze kuri page twese dukoreraho mining yacu. Ukigera hano urabona hejuru hariya hariho uturongo dutatu, urazamuka aba ari twukoraho utu turongo dutatu, baguhe ibi bikurikira. Urabibona byose uko bikurikirana. Uramanuka hano hepfo handitse profile, kuri profile niho uri bukore. Urakora hano kuri profile uhite ugera aha ngaha hameze gutya, ariko wowe urasanga atari gutya hameze, urasanga bitandukanye n'ibi kuko utakoze verification ya account. Urasanga bitandukanye n'ibi ngibi uri kubona hano. Bigusaba gukurikira kugira ngo urebe uko ba verifya account muri Pay Network. Nkuko mubibona, reka duhite twiyizira hano handitse account verification. Kuri account verification ari nayo step tugiye kwibandaho cyangwa se kureba. Nge murabona ko imbere hari V enye, hano hari utu V tune, hari phone number ifite V, Facebook verification ifite V, email address ifite V, ndetse na password ikagira V. Niba wowe utaraverifya account yawe, ahantu honyine hafite iyi V yo mu ibara ry'icyatsi ni kuri password honyine. Urasabwa rero gukora verify ya number wafungurijeho muri Pay Network, ukore na verify ya Facebook, ndetse ukore na verification ya email yawe. Hano kuri phone number verification, wowe imbere yawe urahabona akazu cyangwa agakadire karimo ijambo verify. Uburyo rero uverifya nimero yawe wafunguriyeho ni ubuhe? Ukurikire neza
hano kuverifia nimero wafungurijeho Pi Network account biragusaba kiyo nimero ubanza kwiguriraho amayiniti y'ijana. Bisubiremo neza, biragusaba kubanza gushyiraho igiceri cy'ijana kuri balance y'iyo nimero wafungurijeho. Niho honyine muri Pi Network uzasanga hagusaba gushyiraho igiceri kugira ngo ubashe kuverifia nimero yawe. Iki giceri rero wakibaza ngo kijya hehe? Ukimara gushyiraho iri jana kuri balance yawe ya telefone, uzaza hano imbere ahanditse verify, imbere ya number verification ahanditse verify abari hukora. Nibifunguka bazahita bakoreka ahantu handitse start, ukore kuri iyo start bifunguke, ureba handitse open SMS, ukore kuri open SMS. Bazahita bakwereka imibare ine, bazaguha imibare ine hasi, hejuru baguhereze nimero iriho guteranya wani ikomeza, ni nimero ya Amerika, uri bwoherezeho iyo mibare ine baguhaye. Uzayohereza nka message isanzwe, kuko ibi byose uzamara kopeninga SMS bahite bakujyana muri message, uwohereze message nk'ibisanzwe. Kuri cya giceri cy'ijana washyize kuri balance hazagendaho 80. Mubyumve neza, ni 80 azagendaho kubera ko uzaba wohereje message mu kindi gihugu cyo hanze. Ibyo nibimara kurangira, ya 80 imaze kugenda, ubonye ko iyo mibare ine nta kindi urengejeho, iyo mibare ine yagiye kuri ya nimero baguhaye hejuru, uzagaruka muri application ya Pi Network uzasanga hano handitse gutya phone number bivivuye. Icyo nicyo kintu cya mbere tumaze kubona kuri account verification. Ubwo phone number bizaba birangiye izahita ivivuka. Kuri kabiri turahabona Facebook verification. Naho wowe uzasanga imbere ya Facebook verification hari akazu karimo verify. Uzakora kuri aka kazu karimo verify imbere ya Facebook, numara kugakoraho bazahita bakujyana muri Facebook. Bizijyana muri Facebook niba warafungurije ku mazina yawe, tuvuge urugero twafashe yari urwa Hakizimana, niba nibuka neza bazakubwira ngo continue with Hakizimana. Ubwo biterwa n'izina ryawe, niba witwa Hakizimana ari ryo wakoresheje ukabona haje ngo continue with Hakizimana, bivuze ngo na Facebook yawe wayifungurije ku mazina yawe ya nyayo. Uzakora kuri continue with Hakizimana. Niba warafunguje account muri Facebook ku yandi mazina, uzahita ukereya indi account ya Facebook uyikereye mu mazina yawe ya nyayo ari kwirangamuntu, kugira ngo ubashe kuverifia iyi Facebook ya hano muri Pi Network. Numara kuyikereya uzagaruka ukore kuri verify, ugende uverifie Facebook yawe. Bizarodinga haje mu izina ryawe ukoze kuri continue, bizarodinga kanya gato, bizasoza kurodinga byahise bivivuka. Nawe hameze gutya ari Facebook verification iriho V nk'uko uri kubibona hano imbere yawe. Email address buri mupiona wese, buri mu mina wese umininga Pi Network agomba kuba afite email address ye. Niba utagira email, biragusaba gufungura account ya email. Ushobora kuba utabizi, ariko ntiwabura n'umudije mwegeranye cyangwa muturanye akagufungurira email account. Hari igihe rero uzaza niba uri mushya ugasanga iyi email address ntibayiguhaye ngo uyiverifiye. Uzaverifiya biriya byo hejuru namba na Facebook, umwanya wa email ubu wuretse utegereze bazabikoherereze.
niba kandi nanone usanzwe umayininga pay network ukabona ba ugasanga baguhaye baguhaye email address uyiverifiye naho uzahasanga akajambo verify mu kazo uzakora kuri aka kajambo kanditseho verify numara kugakoraho bifunguke hahite haza amagambo menshi ari ku loadinga nyine bikwereka ko biri ku biri gusacinga nibimara numara kugira hanga ubonye ko biri gusacinga uzahita uza hano hasi reba hasi muri telefone yawe munsi y'akajambo kanditse ngo sign out hano kwa aka kazeru tuviramo muri telefone tugakuramo ibintu byose birimo uzaza abari hukora ukupe ibintu byose biri muri telefone uze muri application za telefone yawe urebe ahari Gmail aho wakirira ubutumwa bwa email uhafungure ujye gusoma ubutumwa Pay Network yakoherereje ubwo turi kuri verification ya email uzaza aho usomera ubutumwa bwawe uhafungure usange baguhaye bwa butumwa ariko buzaza bwoherejwe na Pay Network niyo uzasanga yabwohereje nugera no muri Gmail ubwo butumwa tuvuge nubu urabufunguye ariko ubwo buzaba bwanditseho Pay Network uzabufungura uzasanga nkuko ubona hano handitse ngo check activity ho uzasanga harimo akagambo akajambo gato kanditse ngo here ni ha e r na e iyo here bazaba ari kukubwira ngo yikirikeho uzakirika kuri here biroding nibimara kurodinga uzahita ubona bakubwiye ngo email address has been successful bizaba nyine imaze kuba successful imaze kuba verified ubwo uzagaruka muri Pay Network yawe usange hahandi ari email address naho haje vi havivutse ube usoje gukora account verification hariya uzabushoje gukora account verification ndizera neza ko nta utabonye uburyo bikozwe ni iyi nzira uzanyuramo kugira ngo verifying account yawe muri Pay Network nongera kubasaba utarakora subscribe akore subscribe munatwandikire muri comment mutubwire uko mubibona niba ari byiza cyangwa se niba hari icyo twahinduraho tugihindure rwose nta kibazo murakoze cyane rero turabashimiye ibiganiro byacu nakagaruka kuri uburyo TV ciao Imana ibarinde